Mana, akomeje kumboha, ariko Mana, koko nakoze iki cyo kugira ngo nicwe n'abana banje nibyariye nkasukaho igisanza koko? Ariko igisirikari nico nakwiga cyane cyane, nkasaba ko nabo mujepe. Ukajya ukora iki? Nkazaje ndarinda Kagame Paul. Mu gatenge gasharitse k'umukecuru, inkoni y'ikibando yo kwicumba, igitambaro mu mutwe, inkweto za mwamine, yitwa Nyirabutarure. Ni umubyeyi wihebeye umwuga wo gukina sinema. Niba ukoresha imbuga nkoranyambaga zitandukanye harimo TikTok, Facebook, Instagram, YouTube ndetse n'izindi, nta gushidikanya umubyeyi uramuzi. Wagiye umubona mu mafilime atandukanye ndetse n'amakomedi, akakugezaho ubutumwa butangaje bukabasha kugucengera. Ni umubyeyi wakunzwe cyane, wamamaye cyane muri komedi nyarwanda, avuga ururimi rwo mu majyaruguru. Ni benshi bakunda ibihangano yakoze, ni benshi bakunda ukuntu akina, bakunda uko yivugira, bakunda ubujyanama bwe. Abenshi baramwihebeye. Kuva Rusumo border kugera i Kamembe, nta gushidikanya wowe wakwereka ifoto y'uyu Nyirabutarure, umukinnyi wa komedi, baramuzi. Abenshi bajya banamubatiza akazina ngo ni Mama Komediye, umukecuru usetsa cyane, ukomeje gukundwa cyane hirya no hino mu Rwanda ndetse no mu bihugu byegereye u Rwanda, cyane cyane abumva Ikinyarwanda. Umubyeyi wakuze yumva yazaba umusirikari, akaba mu barinda perezida, ariko akanakunda sinema cyane bimwe bitagira akagero. Yamenyekanye nka Nyirabutarure ku Irebero TV, akomeza akina amafilime atandukanye ndetse n'amakomedi. Ni byinshi wifuza kumumenyaho, amateka ye. Nyemerera tubumburire hamwe igitabo cyanditsemo amateka ye, ubuzima abamo buri munsi, uko aba ameze nyuma ya sinema, ibyo akunda, amazina ye bwite ndetse n'ibindi. Wageze kuri Murika TV Show, njye wumva ni Twizerimana Gerard. Ubwiza n'ibyishimo ni ibintu bibiri bitandukanye, ariko hari aho bigera bikemera kuramukanya inshuti z'akadasohoka. Birashoboka ko iyi nkuru aribwo ikikugeraho ko hari ahantu heza wakorera ibirori. Muri Orange Garden Rwamagana tugufitiye salle z'ubukwe, salle z'inama, aho usangamo sonorisation nziza cyane izira amakaraza. Dutekera ubukwe, aho tugufitiye abatetsi babigize umwuga bagutekera uko ubyifuza ukanyurwa. Tugufitiye coffee shop, aho tugutegurira ikawa y'iwacu. Akarusho hano muri Orange Garden Rwamagana, ku bageni ndetse n'abandi bose bifuza ibikoresho byo mu gikoni bishya, hano muri Orange Garden tubibahera ku giciro gito cyane utasanga ahandi. Dukorera Rwamagana mu mujyi, hafi y'icyapa cyo kwa Budeyi, aho imodoka zihagarara. Udukeneye watwandikira cyangwa se ukaduhamagara kuri iyo nimero. Ngo uhaye ikaze, ikaze nanone kuri wo kuri iki kiganiro cyacu kandi cyanyu, mugezeho ubuzima butangaje bw'uyu munyarwenya. Amazina yiswe n'abamwibarutse ni Nyiraharerimana Rusiya, akaba afite umugabo n'abana bane, akaba atuye mu karere ka Musanze, akora akazi k'ubuhinzi akabifatanya no gukina sinema, abantu bakabimukundira cyane. Bamwe mu babonye amashusho ya Caracara ku mbuga nkoranyambaga baramwishimiye cyane, baramukunda cyane, bityo biramumotiva, akomeza akina no mu zindi filime zitandukanye ndetse na komedi. Bake muri bo ntabwo bamwishimiye, burya ngo nta muhanuzi wabo. Mu kiganiro Nyirabutaro yagiranye n'Igihe.com, yavuze ko abatekereza ko adashobora gukina sinema, atabikora neza, abereye ubuhinzi, abo bibeshya cyane. Yagize ati: "Abo batekereza batyo ntibashobora kunca intege. Njye ndifuza ko nakina sinema nkamamara, nkagera kure, nkandikwa no mu bitabo." Ati: "Njya mbona abantu bari kwandika ngo mbese buriya afite abana, mbese buriya afite umugabo, mbese buriya afite imyaka ingahe?" Ati: "Nagiye mbasubirizamo nuko wenda batabyumvise. Nababwiye ko buri muntu wese agomba kumenya ibye. Njye ibyo ndimo ndabizi kandi nta kazi ndimo." Nyirabutarure yavuze ko yahoranye inzozi zo gukina filime kuko yarayikundaga cyane. Ati: "Kuva nkiri muto nahoranye izi nzozi zo gukina filime, ariko nkabura inzira nacamo ngo mbashe kubitangira. Gusa inkono ihira igihe." Yasobanuye ko umuhungu we witwa Salimu Bizimana. Ariwe umufasha gukoresha imbuga nkoranyambaga, ni nawe umureberera inyungu ze za buri munsi akura muri uyu mwuga. Nyirabutarure yakomeje atangaza ko ashaka gutezwa imbere n'uyu mwuga ariko ataretse n'ubuhinzi, aho yagize ati: "Munshakire abaterankunga banzamure ku buryo nanjye ntazabasha guhakaza abandi." Nyirabutarure yasobanuye ko yatangiye kuzenguruka imirenge agenda amenyana n'abafana be. Aherutse kugera mu mujyi wa Kigali kuri Convention Center, arayitangarira cyane, ashimira Perezida Kagame ukomeje kugeza iterambere ku baturarwanda. Yavuze ko iyo ataba perezida bitari gukunda ko umugore nkawe wo mu cyaro agira ijambo, akaba ameze uko ameze uku. Yagize ati: "None se iyo Perezida Kagame atatuyobora ngo atuyobore neza, ubu mba afite ijambo yo guhagarara imbere ya kamera nkagira icyo navuga?" Uyu munyarwenya kandi yavuze ko iyo biba bishoboka ko abagore babyaye bafite abana bakwemererwa kujya mu gisirikari, nawe yakijyamo maze akajya mu mutwe urinda umukuru w'igihugu, ngo kuko arabikunda cyane. Nyirabutarure yakomeje agaragaza ko afite icyerekezo cyo gutezwa imbere na filime, nyuma y'aho yatangiye kugira uruhare mu ikorwa rya filime zica ku muyoboro wa YouTube wa Dr Nsabi ndetse na Bijiyobija, akaba yarakinanye n'abantu batandukanye muri filime zitandukanye nziza kandi zakunzwe ndetse agakundwa cyane. Gusa avuga ko bitari byatangira kumwinjiriza amafaranga menshi, agenda abona make make, ariko akabikunda cyane, ngo ariko akaba afite intego zo kubikora akabikomeza kugeza bimuhinduriye ubuzima. Nyirabutarure yakomeje atangaza ko afite intego yo gukomeza gukina sinema agatera imbere cyane, akaba nka Nsabi cyangwa akamurenga, kuko ari muri bamwe bemeza ko Nsabi ari umuhanga cyane, afite n'izina rikomeye muri sinema nyarwanda. Kuba ari umubyeyi w'abana bane wibera mu cyaro ntibyamubereye inzitizi yo gupfukirana impano yo gukina urwenya. Nyirabutarure yasobanuye byimazeyo ko atunzwe n'ubuhinzi ndetse no gukina sinema. Ati: "Ni n'umwuga nkunda cyane, nakuze nkunda." Ati: "Igihe kizagera sinema yonyine aba ariyo intunga, imbyarira umusaruro, kuko ni umwuga nkora nkunze." Umukecuru witeje imbere, uvuga amagambo meza afasha abantu, usetsa abantu akabagarurira icyizere, umukinnyi wa komedi ukunzwe n'abatari bake hirya no hino mu Rwanda ndetse no hanze kubumva Ikinyarwanda. Ni munyemerere mpinira aha, mbashimira mwe mwese mwari mudukurikiye. Nakagaruka mu bindi biganiro tubagezaho amateka atandukanye y'abahanzi ndetse n'abakinnyi ba filime ndetse n'andi makuru atandukanye. Nitwizere Imana Gerard, nakagaruka. Caca, Imana ibarinde.